Bueno, lo che mi mancavo mi dubbi passionavo. Abana bose imana mu abana come vuoi io una cambiare hanno abana bawe bose barabana bawe nini umwe wese ufite umwihariko we ariko akazi umwana ufite ibintu indangagaciro zose karite zose ari we uzikuriye umubyeyi yakwifuza cyose ndetse bikarenga yoni andi kubona rero icyo namvuga ho kinini ntacyo kuko nageze naho ntekereza mbese n'amashuka ndyama mu kwa yantu yagura n'amasangira mu kwa yantu yagura abukebutse hose ni ahane gutegereza kuzahindura amarido ni ugutegereza ahane ahane n'uzaza kumpindura ibi ahane n'uzakora ibi ahane n'ukumbaza ibi toko usibye n'ako kazi batwaye ariko byose bifite igihe bigomba kongera kugarukira ibyo byose ni yane uri hejuru yabyo mu kujera ari ibyo mu rugo ari ibyo mu matungo ari ibyo mu mirima naratangaye yagiye iwacu ku ivuko aho tuvuka ajya kureba imirima y'iwacu ntabizi ajyana abantu b'abaexperi gushaka ibintu yahakorera arambwira ati ibi mirima ni myinshi ababyeyi banyu bari baraguze rusenyi yose rubanda baririra ndashaka kuhakora umushinga uko hahingisha ibintu ubuhinzi bugeze ibya anye ni indengakamere mbabwire ni indengakamere cyarangeye bukeye ngiye kubona mbona yize gukamira mbona yize gukamira mbona arakamira impamvu n'amafoto rero bisinzi impamvu atabivuze yabyibagiwe yabonye akanya gato nawe hari yabonye amafoto cyangwa n'abandi mwara yabonye arambwira ati narabyize maze yarabyize ndi muri gereza turi muri gereza mfite nkazibara mbere y'uko ise bigenda kuriya inka zari nazo niba zarishwe niba zaragize zite nazo zigira gute zigashira ariko hasigaye imbuza kurahira ni uko yiga kuyikamura yibungabunga ntajya mbona amata muri gereza akamvuriza amata sinzi ko azi kuvuza ibya ane yari ashigaje kwiga gucunda kandi nange simbizi nari mbizi ndakana kwa kundi batutumvishaga kuko nyine kujya mu mijyi turarindagira ngo zikore kurindagira ubwo byahumye no kumira ari n'ibyo bisabo sinzi niba mubyana gishaka akakibona mu gihugu ariko nahoze ntekereza nyine kuzamenyesha gucunda afite mbabwire nababonaga murira guhera kuri pasiteri Gapele remejejwe mwese no kubabona simbuvuge ngo nyine kuko hafi ya mwese nari mbazi ku mayutube nari mbazi ku matelefoni imana kubona yemeye ko mbamenya muri izi komisiyo ni ikintu kindenze ari cyo kintu numvaga nifuza kuzababona mu rwanda abantu tubana mu kwibuka asinakori abantu tubana mu gicumbi abantu tubana mu bindi biganiro byo kurwanira kubaho guharanira kubaho kuko bamwe ntituriho ubyumva uko ndabyumve ubijyana bijyane abandi tena ibohoje ni ibohoje to nabohoje na bibiri kandi nyuma y'ibi n'ibyabibanjirije Yesu yagize atya nakitwaga ko barahanagura kandi
satani nawe bamukorera abakozi ba satani b'indahemuka bakwiye igihugu cyose bagakwira akarere kose ka Afurika bagakwira Uburayi bagakwira Amerika batangarije ko Yesu adapfa kandi mwariraga muboroga he muri buvuge bamwe ngo ngwejo ngo niwasubiza muri gereza ngo ntimuzansura ngo ntimuzagira ngo ntimuzarurere Yesu azamugira iyo baramuka banshubijeyo cyangwa bakanampanya hadi nyuma nyuma y'umwana wanjye urwaye amezi niba ari sinzi niba ari amezi bahoze bavuga yuko iminsi icumi imbere yari yakoze ikiganiro ku gicumbi siko Dr. Jean yakoze icumi imbere Jean Paul avuze ko bari bavuganye iminsi itatu mbere ibi ntabwo mbizi ibyo nibirebire itariki cumi na zine z'ukwa cumi n'abiri twari kumwe ahantu mu nama icyo gihe ni mbere cyane abandi ni ukwa cumi n'abiri kimwe mbere abandi ni iminsi ibiri ndavuga ngo harya nyuma y'ibi ubu umuntu yewe ndavuga yewe nka mama we ubwo umuntu nakwihambira mu kuvuga ngo ejo nimanuka bazanyica bazatwara na ya nzu nsigaranye na ndimu bazahimna cyangwa se ngo abana ngo n'abana nsigaranye n'ikini reka mbabwire ejo ubanza ari umuvandimwe nabwiye sinzi uwo ari we ntabwo nzi uwo nabwiye ni ejo ntumva cyangwa na mu gitondo nabwiye William muramu wanjye papa umugabo wa kabiri banze namubwiye nti ubu ngubu yewe iri jambo muritinye ngo ufite umugore amere nk'utamufite haleluya ufite umugabo amere nk'utamufite ufite abana amere nk'utabafite ufite abavandimwe amere nk'utabafite urebe Yesu gusa Yesu gusa akumve ko ari umugabo n'umugura apfuye uko yapfa rwose wacuho imfutuzi uko zigenda nyinshi genda ndabivuga kuko nta nyuma y'ibi no ahubwo nyine robyo niba yafunguwe uba ufite uwo mugabo ufite uwo mugore ufite uwo mwana ufite uwo muvandimwe meramuta bafite yapfa yaguhinduka yaba kugira ngo bitakwafekta bitagukora wumve ko Yesu gusa haleluya Yesu gusa ane rero umwaka urarangiye ambwira ngo yumva afite intege nke nibyo nuko byatangiye yumva afite intege nke gusa ndamubwira nti nta kazi kenshi muri aya mezi uku kwezi cyangwa aya ya nyuma niho yatangiye kumbwira ko arwaye nkumva nzaza nkumva iki ariko ubu ndumva ibyo bya mbere byari kwa undi wumva ufite faiblesse gusa isanzwe ukumva ko ari arimo akazi kenshi ariyenda nko kudasinzira neza ari akaba ni umukobwa wirinze mu buzima bwe bwose kurya neza gukora siporo nk'uko babivugaga mu vegetariyene nta nzoga nta tabi raki kandi kugira ubuzima nk'uko mu muzi butuje n'uw'amahoro nyine n'urukundo rwinshi abo ngabo bamaze kuturenga bamwe bimaze kuturenga we nta sinzi uwabivuze aravuga ati nuko basengera nuko basengera nuko basengera ariko mba mbabwire
hano habaye hari ubumwa ijya kubwira n'inshuti zabo bantu cyangwa sidahari kuko nta ntabwo twabifashe. Asinakwenda kumwica ntabwo nabyumvaga byananara numvaga ko ndumva cyane ko bamuburaburijejwe mu maso yanjye nibaza ukuntu bana nzamera nibaza ukuntu nzamera ntari umuntu wavuye mu bintu by'ubucuruzi narabibagamo cyane kera ubwo bakamera barabyibuka na bagarima ariko nyuma nzakujya mu mana njya mu muhamagaro wanjye wo gukorera imana n'ubungubu kandi mukuramukanye namwe no kubaganiriza birananye ariko nanjye kuvuga Yesu biba imbaraga zizi haleluya kugira ngo banshomeza sinceceka iyo mvuga Yesu nibwo imbaraga ziza gusa ariko ubundi bimera nk'icyari mwese sinananiwe kubavugisha ku matelefoni nta muntu twigeze tuvugana kuri telefoni ariko ibya sinagogi kuko byakurikiwe n'akandi kaga k'indengakamere ako kanya nabizi ko bahise badusenyera aho hoteli bakayisenya amezi abiri yarabananiye banasagura murabizi ko bahise batunga amakundi bakatukubita bakatwica bakadufunga bakadutorotira inganda bagatwara ibintu byose amararobote barashoye ibintu byose ntazi n'ibikoresho by'iki umuntu noneho kubera kurara batubungana badukurubana muri za CID tukaza saa munani saa cyenda bakadusubizayo cyangwa tukaza mu gitondo tugera ko noneho ubwo byaduhaye kujya mu bundi mubabaro urenza ako kanya ibintu biratuvanga noneho urupfu rwa Sinapoli ntirwagira uburemere muri twembi cyane kuko turi ubundi twahoraga mu rupfu uyu mwana rero hagati aho ngira ngo nako sinibuge kurera mwarwaye urugamba turi muri gereza igihe cyo guhura umuntu akabashima cyane ikiyenda kiri imbere agashima imana nako tugasangira akagage abakibuka niba twabonaga kabindi mu Rwanda hari ibintu tutakibona turagonda agasurura abanyakibuye bakunda akagage cyane ariko n'abatari abanyakibuye ntekereza ko umunyarwanda wese ari impundu hanyuma ubwo nahoze nibaza ni aba bantu bavuga ibyo bivugwa bamaze iminsi batarya bataryama ntavuze abavandimwe banjye siyo namaze ahangaha ibyumweru bingahe ntabwo nzahwahava yirwa yiruka muri aba bantu nzabona n'ijambo niyo nabona aho ndibabwirira ese biracyakunze kuko ibya gereza iby'ubuzima budafashe bwo guhora umuntu yibarwirukankaho ibyo twarabimenyereye iwacu ariko haje ibya ane abantu bose ubwo bahise banyita yoko murabyumva iryo zina bamuhamagara ariko nkavuga nti iryo zina nanaryishimira kuko yobo hari icyo Imana yamubonyeho yahamirijwe ko ari umukiranutsi wihanganiye imibabaro iteye ubwoba abana bamushyiraho ibintu bimushyiraho n'umubiri we cyangwa umubiri ndacyawufite ushobora kuba amaze amezi abiri nabara amaze isaha nsinziriye ntasinzira sinkore n'igicurane muri gereza nagiyemo maze amezi angahe barabambana ntarya ntaryama ntigeze kunyima uburiri nkicara hasi akamatera hasi akaba ari naho ndira muri gereza ntigeze kunkubita hasi bambura ku mukingo abacungagereza
bije bambu twararwanye bambuna kaboko ariko twagire naje nirwanye bwo twarwanye naje nirwanye nange naramashisha ariko bigeze ku mwana wanjye bigeze ku kironda mfura cyanjye n'ayo mabanga y'akazi ibintu byose batwaye ikintu cyose kiri mu mutwe we kiri mu maboko ye utuntu twose nk'uko mu muzi numvise mu muzi no kundusha hari bamwe bagiranye ibihe nawe kubera hari je ne sais pas comment dire ariko nabonye umuntu hari abamuzi kundusha no kuvuga ngo satani n'ingabo ze n'abakozi be b'indahemuka bararebye bati reka turebe ko azongera no kuvuga uyu nguyu nuko kurangiza nyine niyo gahunda ya satani ariko natangarije satani natangarije satani nka yobu ngo naho napfa napfa nyiringira naho napfa usibye ko imana itica cyica satani napfa nyiringira sinzareka kuyizera n'ijoro n'isi byapfa kuko nta handi nta bundi bw'inyagamburiro ni muri Yesu gusa amarira mwarizi n'urukundo ko rugaragara mufite ku mitima yanyu ari uwavuze ari utavuze byanyibukije amarira b'abapfakazi baririye Tabita ngo bamanike imyenda yabadodeye muri mu byakozwe n'intumwa igicingira ngo cya cyenda yego ngira ngo sinibuka neza ariko baraboroze bararira bamanika amakanzu berekana ibyo Yesu yabakoreye Yesu ntabwo yabaye indorerezi yaratabaye araza Petero yaraje mu izina rya Yesu asura Tabita andi rero akimara kugenda abantu mu Rwanda banze kugenda abavugabutumwa benshi banze kugenda baravuga ngo ani ntabwo yatweze imana igomba kumusura ngo ntabwo bishoboka ukuntu umukunda n'isi yose ngo imana igomba kumusura ngo no ntabwo bishoboka ariko n'ubu ndacyavuga ngo na nyuma ya zerira haleluya na nyuma ya zeru irakora ngo Petero yaragiye arasenga ngo arasenga ngo arasenga yubarara kuri Tabita yego arasenga ngo Imana iramuhagurutsa abapfakazi barishimye barongera barambara barongera barabyina cya gice kiri hehe hahandi yego haleluya ibintu byatubayeho imbere ya muri jenoside na mbere yaho cyari bihagije njyewe ntekereza ko kuva 1994 abantu bashira kugeza ubu iyo tudahura n'ibyo twahuye na byo ntekereza ko twari kuba tutangiye kwisubira nyuma y'imyaka 90 ariko kuri njye ubwanjye kuri njye byagiye mu ndabaga ukurikije ibyabaye kuri njye kuko nakagiye karokoka ubona uko umuntu yiririra uwabereka ibiri mu rwanda
buri munsi kandi abantu ni urutungo abana b'abasore abakobwa b'inkumi ariko ariko nta wundi twabaza atari Imana twayibaza ngo ibi bintu bizageza he bizageza ryari nzaba bamfatiye ku kibuga nari naranze no gusohoka kuva na mbere mvuga ngo ninsohoka ntibazatuma ngaruka nsubira mu gihugu nuko bamfatira ku kibuga aho nicaye baranyicaza hariya nyine nko kumfungira ahantu mu nguni amasangayo hari nkajya nababwira narababwiye babikoze hari mu murariro mu gasanga hari ibyo bitinya agenda ubuse mageragere murabona harya ngo birukanka niki mageragere cyangwa hari hose murayo mukabona mukabona njyewe hari ubwoba nigira mu mpereza ibyangombwa byanjye mwafashe nsubire inyuma nitahe n'abanzanye baracyari hano rero imibabaro iri mu gihugu cyacu iteye ubwoba ejo hari televiziyo ntoya natanze ku ijwi ry'amerika nabwiye abanyarwanda ndababwira ngo wirinde wirinde nawe ni nyoko wirinde n'uwakubyaye wirinde umuntu wese mu banyarwanda no mu barundi n'abanyamahanga no mu banyamahanga abarundi abanyarwanda abandi ni buhoro ariko abanyarwanda n'abarundi turi bamwe iwacu rero ntabwo nzi niba ni burundi hari ibyo bintu byerekeranye n'amabizi byerekeranye no kuba batuma bakaza akakuniga akaza akagusohota iwacu bazagira imirambo ku mihanda buri gihe abarundi n'abanyarwanda ni kimwe twe barakoreshwa mwirinde wirinde n'uwo navuga ngo n'uwo muri kumwe kuko mu banyarwanda twajwe twarateye ntabwo bagiye kuvuga ko twatewe muri mirongo icyenda hari singizi twatewe muri mirongo icyenda cyangwa se twatewe tunze pa kuko ntabwo nibuka igihe umuntu aba yarukira guseka nyaguseka bikwiye ku mutima n'ejo n'ejo bundi kandi muzumva nasubiye i Kigali nimwumva bamfashe cyangwa bangize gute ntihazagire urira ubwo nyine nzaba narwishigishije ariko se uyu mwana wanjye yavuga iki ise yigeze avuga iki mu buzima nyine banga kwiruka ukabwira ubusa ariko ibi ni jyewe uhigwa ariko nkibaza ko jyewe nta n'uwambuze ko mpari kuki bataza ubungubu iyo banjyana ari jyewe ari byo byari kubabizwe bifitiye akamaro ko byari kumfasha byaba ari byo bangize bake ariko se satana atabanje ngo akuherekeza kubabaza kwice nabi kugira ngo yavamo ntabwo bishoboka muri make ndagira ngo mbashimire cyane ndashima imana cyane kandi namwe ndabashimiye cyane ndashima imana yabampaye ndashima imana yabakoresheje ndashima imana yabakoresheje ibyo n'imihanda yose murara mugenda ntabwo umuhati wanyu ari ubusa ku mwami kandi hari igihe tuzaruhuka ntabwo mvuga ngo dutegereje kuruhuka mu ijuru oya tukiri no mu isi imana yadutegura tukiri no mu isi none imana yadutegura niba yarabikoze mbere
niba Yesu yaragiraga kwa bana akabihumuri ni wanje yahagira none aha akabihumuri. Haleluya. Arahari nibyo ariko yahagira no mu bundi buryo. Mwese ko mubyemera? Kuko ibyo yakoze mbere n'ubu yabikora. Ibyo yakoze mbere n'ubu yabikora. Kandi ntabwo yakoze mu buryo bw'umwuka, yakoraga mu buryo bw'umwuka, yakoraga mu buryo bw'umubiri. Yakoze mu buryo bw'umubiri abo yatabaye bose. Kuko ba Marita Simeoni mu ijambo ry'Imana yatubwiye ibya Marita na Mariya baramubwiye bati turabizi yuko umuvandimwe wacu azaboneka ku munsi w'imperuka. Ariko Yesu arababwira ngo izere gusa urabona ubwiza bw'Imana. Yahise amubasubiza yuko byagenze kuri Tabita, niko byagenze kwa Yayiro, niko byagenze na Yayiro. N'uyu mwanya rero abishatse yabikora kuko arabishoboye. Tugumane kwizera. Yobu ntabwo imibabaro yarangiriye aho. Ku iherezo abana be bose baragarutse, abana be bose yarababonye ngo ndetse abakobwa be Jemime na Kesia na Kremia ngo baje ari beza kuruta abakobwa bane mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri. Abahungu be barindwi bose arababona. Ibyo byose abisubiza, arongera asubiza icyubahiro cye. Ubwo rero natwe naho duhagaze Imana iduhaye umugisha. Ndabashimiye cyane. Nshobora kuba namaze byinshi kandi natwikanganyije, ariko ntabwo njya ntegura na rimwe bujya na byanze n'ubuzami muri byo twajyaga tugira n'iki bujya nzari byo ngibi n'ibyo bikazi bityo bitageze neza n'ibyo nkabereka nashyize. Ariko akansoma umurongo umwe muri Bibiliya, Pasiteri Gakwerere avuze ati telefone zaradutwaye, Pasiteri narayanze mbifitemo ariko ndacyayikoresha umwanya batarayinyaga kuko mwibuke ko bazanazitwara. Ndasoma umurongo wa 11 muri Yobu 15 ngo mbese ihumuriza ry'Imana rikubereye bike ntibiguhaza, n'amagambo y'ubugwaneza wabwiriwe nayo ntiyakunyuze? Jyewe ahangaha ntibibazwa. Ntimwihebe rero kuko ibihumuriza by'Imana birahari, kuko dufite Imana yacu yo ntiyica irasohora, kandi Imana yacu sindira agahinda ahubwo inezezwa no kutubungabunga. Imana rero irahari kandi irumva, kandi yitwa Ntitsindwa. Uyu mwana ku bwanjye nari mufiteho navuga ngo ni nka poroje, kandi n'ubu sinshaka kuzikuramo. Abanyarwanda ntibajyaga babyara abana se bakabita ba mukobwa jana? Ntabwo mubizi. Hari umugabo ku mubuga wari ufite umukobwa witwa mukobwa jana, yari afite abakobwa beza cyane. Yaza kuvuga ko umunsi bakuze bagakobwa bari baranakuze yuko azaba umukire cyane kubera ubu abakobwa be bari umukobwa benzi hari na ba mukobwa benzi, ariko abo bose ntawasigaye bararwanyije. Muri 94 umuntu rero hari igihe agira abana rwose ukabagirira poroje ukavuga uti uyu mwana ndabona azanduhura akanduhura, ndetse yatangiye kunduhura akiri muto, akanduhura imibabaro ukarenza akaguru ku kandi. Ani yantekererezaga pe, ntabwo natekerezaga ngo ngeze kure, natekerezaga utuntu duke. Yaba yinjiye mu bintu nkaryama ngasinzira nkareza akaguru ku kandi, wumva Satani wica n'abambari bawe.
satani satani utunzwe n'amaraso y'abantu n'ababantu witeka ndamusabye ngo agushoboze kwihana ndavuga bambaye ba satani abashoboze kwihana Yesu akiri ku ntebe y'imbabazi ariko niba batabishaka nona nizera ko Yesu akiri ku ntebe y'imbabazi niba badashaka kwihana nona abarimbuye abadukize niba badashaka kwihana priorite ya mbere oya bazihana twe kumera nka Yona twe kumera nka Yona niwe burya ngo nawe Yona nawe yari yakorewe undi ikintu akorewe bakifuriza niwe ko bashima Imana imubwiye kubaburira aranga atejo batihana atejo batihana kandi kandi yejejwe nk'uko uvuze ko bashize arahunga ahunga itabushishe muzibyamubayeho isi irahumira ariko Imana iyo yagushatse niyo wakurika niyo wari ntabwo ntawe wayihungira iramwuka Imana ntijya kumvugira cyangwa mbereka aragenda azamburwa umujyi yikoreye amaboko umurwa wa Niniwe avuga ati mwihane Niniwe igiye kurimbuka mu minsi 20 Niniwe izarimbuka nuko arangije umwami yambaye ibigunira n'abaturage be barihana barababarirwa Yona izuba rimwishe Imana imuburuyuzi arwugama munsi ubukene bwuma rwumye atangira kwitotomba ati uritotomba kuri yuzu utamijije none abantu banjye nta soni abantu banjye warunejejwe we nk'uko bashira abantu naremye ku ishusho yanjye wibaza ko baba bayihinganiye none rero nanjye ntabwo naba nkawe narize ndetse aho naguye naragarutse ndabasabira mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana ngo bihane bihane aba bantu bari baricaye buziye muri iki gihugu cya Amerika abantu bari baricaye buziye mu Burayi abantu bari baricaye buziye ku isi hose abantu bagiye bose nta muntu arambye ku musaya basinziye aho twaba tusa n'ababaye b'umugogo bw'abanyarwanda tusa n'abantu biteye ubwoba nta munyarwanda ukize muri kera wasangaga abantu basabana mu buryo ntacyo twikangaga nta n'amarozi twari tuzi mbere ya 1994 nari wari uz'amarozi kandi ntabwo nari umurozi twari tuzi yanyira amabiriki yagiye yishutse abakecuru yanyiragishutse ntabwo abakecuru nari nzi barugaga ahantu papa yayoboraga ikagari ab'iwacu muri hasi nibo nari nzi bavugaga ngo bararuha twajya guca mama akatubwira ngo tujye tugenda twitonze twe kugira ikintu tubyaye yewe nari mukuru n'abagabo babwirwaga ariko ndabara Imana data yakoreye imisozi data yamanutse itabarika intara zose yayiboye ntabwo nari narigeze numva amarozi ava mu bagabo ava mu basore ava mu bakobwa bibiri akakwigira nk'inshuti magara agambiriye kukwica ibi rero turabikeje kandi ngo bamwe ngo murabiciye ngo mukekabira ejo bizazindukira iwawe ni hahandi urabiswa n'ubusa urabiswa n'ubusa kuko satani yiyemeje kutumara ejo bundi rero bimaze bicitse madamu mirimo araza ngira ngo mujya mwumva amateka ye nawe ko nawe n'amarembo yacu arareba nawe usibye ko barahamwirukanye nyine araza ati batangira kuvuga ngo azaze azamura aratangira azunguruka abantu ati niko ashobora noneho ati abagabo bacu bararangije bageze mu bana bacu atumva ati nimuhaguruke ati nimuhaguruke ati batangira kumufata nawe bagahe mu mureke kumva adashaka kumva nambwiye mu gatatu hano njyewe ni uko haba ari njyenyine ntagire intwaro ko byose byangirije no sinabwo bagiye bafashe indi ntumbero rero ntabwo usibye Yesu wenyine warwana na satani n'abadayimoni be nta muntu wabishobora mu gihugu cyacu cy'u Rwanda hano hari n'abarundi sinzi iby'i Burundi mbikurikira kuri YouTube nubwo nahabaye nubwo abana banjye bagize nubwo ari igihugu cyatwakiriye ariko kumva sinkurikira cyane sinzi niba nabo baroga
ariko iwacu bararuga abagabo kandi nibo abakesiye babo nibo banyibigega byabo nuko bakabukwiza abana bacu ugiye kwiga bagahombeza ugiye mu kazi ni ukugenda bigenda isenge reka mbabwiye ariko dufite imana ibihumuriza by'imana ntabwo ari iki uyu murongo wo muri yobu nubwo twugarijwe n'amarozi twugarijwe n'imbunda twugarijwe n'ibyuma bisogota abantu n'abaniga n'abagira gute noneho haje n'ibindi barabanza bakanubura amaso barangiza bakandika ku muhanda ubu nibyo bigezweho ubundi bagafata inzembe bagatika ibitsina by'abakobwa n'ibihuse ubwoba bitigeze bibaho ubwo nyine ni ibyo muri jenoside kandi ntawufatwa kuko ntawukurikirana ntawufatwa kandi n'igihe narafatwa rero ibihumuriza by'imana ntibitubere bike nubwo bimeze bityo twikomeze kuri butare imana yacu igomba kudutabara Yeremiya 33:3 iyi aderesi umuntu wese ayijyane tabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya haleluya tabaza imana ikomeye kudutabara kandi Yesu umwami w'abami umutware w'abatware ati twizera urabona ubwiza bw'imana nitwizera turabona ubwiza bw'imana ndabyizeye cyane nizeye nyuma ya zeru kwiyamarikana muri twizera urabona ubwiza bw'imana imana iduhana umugisha imana iduhana umugisha kandi ndabashimiye cyane haleluya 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 imana ya Aburahamu imana ya Isaka imana ya Isirayeli uhabwa icyubahiro bidashira mu magambo make ndashaka gusaba umugisha imana ndashaka gusaba umugisha kuri iri teraniro ryawe abana bawe bavuye iyo bigwa bose ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti ngo uhe umugisha kandi uhe umugisha imiryango kandi twese uduhe kwihana icyaha n'igisa nacyo kugira ngo tuzakubone ndabigusabye mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti turuganijwe abanyarwanda turuganijwe ariko uri ihumure ryacu kandi uri umutabazi wacu Mana hari icyo wakoze ugeze kwa Lazaro hari icyo wakoze ugeze kwa Tabita hari icyo wakoze ugeze kwa Yayiro hari icyo wakoze ugeze na Yini hari icyo wakoze ugeze kwa Rukuko n'uyu mwanya n'uyu munsi wagikora iwanjye haleluya wahatanze ihumure iby'umwuka by'umwuka no mu by'umubiri izina ryawe rihabwa icyubahiro ridashira nta kikunanira rero witwa Gitsindwa kandi witwa Hicwa Maboko ndagushimye ndakwizeye kuko ushobora byose kuko uzi byose gukoreheje bya byose icyubahiro ni cyawe ridashira muri byose ndagushimira uyu munsi Satani abyumve ko ngushimye n'abambarire kuko wabyemeye nange ngomba kubyemera kandi nkabyakira kandi nkagushimira mu izina ryera rishyanuka kandi rikiza Yesu Kristo amen. Yeah.